inshuti bakunzi bacu twongeye kubasuhuza kandi twongeye kubashimira uburyo mudahwema kutwereka ko mudukunda mukunda ibiganiro byacu tubagezaho. Uyu munsi tugiye kubagezaho amwe amagambo y'ubwenge, amagambo yuje ubuhanga yavuzwe n'umugabo w'igikomerezwa, umugabo udatinya, uwo nta wundi ni Perezida Vladimir Putin, umukuru w'igihugu cy'u Rusiya. Hari amagambo menshi yagiye avuga, ariko uyu munsi twagutoranyirije amwe mu magambo yakunzwe n'abantu, amagambo atera umwete, amagambo nawe wakwigiramo akagira icyo ahindura mu buzima bwawe. Niba utari wakora subscribe, turakwibutsa ko wakora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu tushyiraho bijye bikugeraho ako kanya tukibikora. Vladimir Putin yagize ati, nzagera ku bintu byiza cyangwa se nzabona ibintu byiza. Niba hari ikintu ushaka gukora, mu gihe uri gukora ugomba kuba ufite ibyiringiro n'ibyiyumvo by'uko icyo kintu cyiza ushaka uzakigera. Putin yarongeye, rimwe na rimwe ni byiza gukora ibintu wihuse, niyo haba harimo amakosa, ariko si kimwe no kudakora. Ntukavuge ngo ntabwo nshoboye ikintu, gerageza ukore. Niyo haba harimo amakosa, ya makosa azagufasha kuyigeraho, ubashe gukosora ibyo utakoze neza, ubutaha ubikore neza. Ntukabe wicaye uvuge ngo biriya bintu sinabibasha, biriya bintu sinabigeraho. Tangira ukore, nukora nibwo uzabasha kubona ko hari ibyo ushoboye cyangwa se ibyo udashoboye. Bya bintu udashoboye ushaka uburyo nabyo wabishobora, wegera abandi bagufashe ubashe kugera kucyo ushaka. Yaravuze ati, twese turatandukanye, ariko iyo dusabye Imana umugisha ntago tugomba kwibagirwa ko twese tureshya. Ntukikunde ngo wibagirwe abandi. Yarongera agira ati, abantu murwanya ruswa cyangwa se murwanya ibibi, mugomba namwe kwigenzura, mugomba kwikuraho ibibi byose. Ntukigire mwiza ngo uhanire abandi amakosa cyangwa ushinje abandi amakosa wiyibagiwe. Ugomba kubanza ugakemura ibyawe, nawe ukareba ko ibyo uri gushinja abandi nawe utabikora. Putin yarongera agira ati, igihe cyose ugomba kumvira amategeko, ntuzayumva igihe cyonyine wicaye ahantu heza cyangwa se mu mwanya w'icyubahiro ngo uyakoreshe uko ushaka. Ugomba kumenya ko nayo mategeko akureba, aho waba uyobora hose, muri famiye cyangwa se hose, ugomba kwibuka ko aya mategeko washyizeho nawe akureba. Putin yarongera avuga ati, umuntu wari wese ukumbuye ubumwe bw'abasoviet nta mutima agira, ariko ushaka ko bugaruka we nta n'ubwonko agira, nta n'ubwenge. Perezida Putin yarongeye ati, umuntu wari wese usenga igihugu ibihugu byose nta burenganzira afite bwo kutwigisha demokarasi cyangwa se no guha agaciro ubwigenge. Igihe uzabona nta kosa na rimwe ufite bakugushinja ibinyoma, uzagome mu kuri kwawe. Mu gihe nta bimenyetso bifatika bihari, uzagume mu kuri kwawe. Ntuzagendere mu binyoma by'abandi kugira ngo ukunde werekane kuri mukuru, uzagume mu kuri kuzigaragaza. Putin yarongera avuga ati, ibintu byari byo byose ko byagenda kose ntibizigera biba neza, ariko tugomba kugerageza. Ntuzatinye kugerageza, ko nugerageza nibwo uzabasha kubona ko hari igishoboka, ko ntuzategereze ko hari ikintu cyose cyagenda neza kuri ino si. Erega turi abantu, ntabwo twakora ibintu neza ijana ku ijana, ariko tugomba gukomeza tukagerageza tugakora ibyo dushoboye. Putin yarongeye ati, ugomba kumenya ko icyiciro cyose ugezemo cy'ubuzima kigira ibyo kigusigira cyangwa se kigira ibyo kikuzanira. Waba uri umukene, hari ibibazo uzahura nabyo bijyanye n'icyo cyiciro. Waba uri umukire, hari ibyo uzakenera gukemura bitewe n'ubushobozi ufite, hari n'ibyo utazashobora. Putin yarongeye ati, inkuta zonyine ziri mu nzira yawe ni izo wubatse. Ugomba kujya wigenzura ukareba ko ibibazo ufite atari wowe wabyikwisuzuma, ukagenzura. Koresha ubwenge Imana yaguhaye ukareba ko ibibazo ufite, aho kugira ngo wirwe ushinja ngo leta bariya nibo banteza ibibazo. Ugomba kureba ko atari wabyiteye. Putin yarongeye ati, niba ukanze cyangwa se usunitse rasoro cyane, izagaruka cyangwa se izasimbuka. Igihe cyose ugomba kubyibuka, ugomba kumenya ko igikorwa cyose ukoze uhura n'ingaruka zacyo. Wagirira undi mugenzi wawe nabi, wamugirira ishyari, uzahura n'ingaruka zacyo. Putin yarongeye ati, niba hari umuntu wafashe icyemezo cyo kwiyahura, biragoye ko wamurokora. Niba hari umuntu ufite amahitamo mabi, hari umuntu wafashe umwanzuro mubi, biragoye kumugarura mu buzima busanzwe cyangwa se kumuhindurira icyerekezo cyo yahisemo. Bimwe mu Kinyarwanda tuvuga ngo, ntawe uhanwa uwahanutse. Itondere imyanzuro ufata. Putin yaragize ati, rimwe na rimwe biba byiza kwituriza kugira ngo werekane ko uri mukuri. Aho kugira ngo ujye mu magambo, aho kugira ngo ujye mu hirya no hino ubeshya cyangwa se ukora ibiki, byaba byiza witurije. Putin yarongeye ati, nta muntu n'umwe uzashingira ibyiringiro byo ku gitangaza. Igihe utari wabona ikintu kitari kubona ko gishoboka, biragoye kwishingikiriza mu gitangaza. Ugomba kwerekana ko hari icyo ushoboye gukora, ugakora kugira ngo abantu bazavuga ati, bya bintu koko bifite aho biri.
bya bintu bishobora gushoboka bitewe n'ibyo uri gukora ngo ntuzavuga ngo nzubaka etage kandi by'ukuri nta kintu uri gukora n'abanyarwanda baravuze ngo bya gushya birashyuha Putin yarongeye azivuga irindi jambo ry'ubwenge ati ndabyiyumvamo ko hari umuntu uri mu ruhande rwanjye Putin yarongeye ati ndabyiyumvamo ko umuntu uri mu ruhande rwanjye wariwe wese agomba kuba intangarugero kubantu Putin yarongeye ati ni byiza kudatongana n'abagore Putin yarongeye ati ni byiza kubambirwa ibanga kuruta guhemberwa ubugambanyi ni byiza kubambirwa ibanga kuruta guhemberwa ubugambanyi Putin yagize ati ariko abantu batwishije demokarasi bo ntibashaka kuyiga ubwabo Nshuti bakunzi bacu ayo yaramwe mu magambo yavuzwe na perezida w'u Rusiya Vladimir Putin umugabo w'igihangange umugabo urwanira kucyo yiyemeje kugeraho paka kigezeho wifuza ko hari andi magambo cyangwa se ikindi kiganiro twagutegurira watwandikira muri comment hasi ubundi tukagufasha tukazakikugezaho ubutaha niba utari wakanda subscribe tukibutsa ko wakanda subscribe kugira ngo ujye ukomeza kugerwaho n'ibiganiro tukugezaho